Ni fresh. Icyanyu ni uguhoberana gusa. Ikintu bikubangamiyeho se? Agiye kuri biro ko bari kugushaka. Nimba iri kunshakayo. Abayobozi baragushaka mwana. Okay, ntari. Wagenda. Bibi, ndaje, nta. Joel, Joel, bimeze bite se? Bimeze neza. Wowe cyawe ni ukwihoberanira na Richard gusa. Nase ibyo bikubangamiyeho iki? Ese man, nicyo cyakuzanye se? Nase wowe ushinzwe kumenya ibyanzanye? Ntabwo mbishinzwe, ariko nyine man, hari ikintu tuba tuzi cyatuzanye. Wowe rero sinzi impamvu wirirwa uhoberana. Okay, wowe ntari bicungana n'icyakuzanye, nanjye ndacungana n'icyanzanye. Ariko njyewe ndabizi tu, wari wambona nirirwa mpoberana se? None se niba utiri guhoberana njyewe nkirirwa muhoberana, bikubangamiyeho iki nyine? Ese ubu ngubu umubyeyi wawe aramutse aje hano agasanga uri muri ibi bintu, urakeka ari byo bintu byamushimisha? Ahubwo se wowe kuki ungira inama mama atigeze angira? Joye, wanze kunyumva sibyo? Si wanze kunyumva? Nakubwiye nkoroheje bishoboka. So, nimba ari ibi ngibi rero, ubwo tugiye guhangana njye nawe. Njyewe mpangana nawe iki? Ahubwo reka ngire akantu nkubwira bikiri aho. Njyewe ndakwiyamye kunyinjira mu buzima, sibyo? Ugirana n'ibyawe nanjye ndebane n'ibyanjye, sibyo? Banza umbwire ko ubinyemereye. Ntabwo mbyemeye. Kubera icyo utabyemeye? Reka nkubwire ko witaye kuri Vani cyane, ni iki cyawe? Vani ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe? Kandi nyine njye sinabona umuntu wahohoterwa mu kigo mpari ngo mbireberere gutyo gusa nk'indorerezi. Sha, ni byiza kuba nyine hakiri umunyeshuri ushobora kuba ameze nkawe, ureberera abandi nta nyungu abifitemo. So Imana ijya ikumera umugisha, si uko ngiye wenda ariko ndi umuyobozi wabikora njyenyine, nawe utari umuyobozi wabikora. So gusa nyine ndagufasha nk'uko nshobojwe, nta kibazo, nzakubwira results izavamo nyuma. Sawa. Weekend ni ibisazi bro. Queen. Oh yo. Fresh na. Komera cyane. Bobo. Wow. Ewa, iminsi myinshi tu. Kuri twese Ndababona tu. ko mbona mwaryoshye cyane se man. Shana. Wamubonye muri salo asigaye arenze Ni ibyo. Weekend mu kwibona. Ndabona isuku muba muyiriho pe, ni ukuri kumana ahantu hose mbona muba mukeye. Gute se kandi tuba tu. Njyewe nari maze iminsi ndwaye se nakaye gashya gahari. Man, Maurice umusigaye mubona ukuntu asigaye arenze se. Mbona ntajyanga afite ishyari ariko afite ishyari mu cyaro. Ariko mbona muri hari ikintu yagihishe. Ariko n'ubundi Maurice ntiyamubura. Maurice ni umusore mwiza reka. None se abaye Umwana mushaka kumushuka ni umwana witonda cyane. Ni crash ahubwo. Cyangwa niba uri gutereta ka gakobwa gashyashya. Ahubwo se umva nyine tuvugane gato. Mwari muri kuganira udukisi ko dusanze nyine murimo muganira, mwari muri Vibe za school man, tatuganira nyine bya weekend ukuntu bibishye bro. Stories zihari gusa ni za wa mubera nyine mushyashya. Weekend se sha man, kankubwire turi gupanga njye na Roy gukora show ya dance. Hano nubwo muri kuyipanga Roy gukatiramo gakeya. None se man, ntabwo muri kwibona mwebwe ukuntu Roy ari gufata ubizi se. Gute se? Nawe dufite show ya dance njye na Roy. Roy sinaguzi ibiri kuba. Man, mumbwire neza bro. Uziko nta story ufite sheri. Byabaye se? Nese guys, ngo buryo uri kuvuga ngo we na Roy ngo ibintu bimeze neza. Show ya dance muri ino weekend ewana mutwite. Umva man, ahubwo reka mbabwire igitekerezo nawe. Urabona ko Queen man ari muri gang yacu. Man, umuntu wese utari couple irenze. Nta kuntu man twamukurizaho kari agakobwa man. Gute? Man, mubipange man, tubipange. Gusa natwe ibyo bintu turi kubitekerezaho gato ya man. Ibyo birenze man. Mu baby mumbwire neza ntago ndi gusobanura. We na Roy sheri ukuntu ibintu bimeze, we na Roy bameze gutya, uri kumva umukobwa ahagiye, uri kumva ahantu hose bari kujya na Roy, Roy ahagiye umukobwa ntari, kuko nta makuru. Queen ntago abyemera kuko twe nitwe tubibona. Ariko wihambira Roy ntago. Ariko njye sinumva ukuntu ibintu byabaye ikibazo. Genge yacu se ntiyizera. Mureke tubahe igitekerezo rero cyiza. Ambo. Ikihe? Urabona ko uramubera ari kuza nyine yinjira mu rukundo rwa Queen na Roy cyane. Ari kurwica. Ndetse tugashaka uburyo tumumukuraho. Njye ndumva ari byo birenze mama. Ariko ubwo nyine birasaba ko tumushimuta tumukure mu gake. Turarenze. Mugakuramo uramubera se. Man, najya no kubatama muri Kento man. Yumva man. Man, aho kugira ngo ari umugabo bro. Oya nibyo kabisa. Nibyo rwose ni ibintu byumvikana. Ariko impamvu Roy yashatse kuguca inyuma hari ibintu yagusabyaga kubimuha. Biki se kandi? Atwumvemo mani Roy ntumukunda. Usa na bwiki. Gusa mani nyine nabwo urumva umupetaje mu kigo aka kanya uhita umuraburiza ngo nyine ngo duhite ngo tumushimuta. Oya mani ni ibintu cyane. None se kureka nkubaze. Usanze Roy akagukunda ariko hari undi ugukunda hari ibindi wabigeramo. Mani kankubwira kugira ngo uriya mubebi mushyashya uje mu kigo nonaha ahita ntwara sheri. Mani yahita mfatana ikigo bro. Ni mubizi ko ari njyewe. Queen mani. Oya nibyo rwose Queen. Nibyo rwose. Uriya mwana nicare yige mani tumukore. Nicare yige mani. Ahubwo se ako gatekerezo nyine ko gushimuta wagwana nyine bimeze bite? Ahubwo nabibwira nk'aba Morisi ahubwo mwebwe nimungezeho tutari yose deni nzabatemo muri Kento bro. Kambaye igitekerezo rero ikintu turi bukore. Morisi se nitumwizera. Morisi ni umusore mwiza nta muntu n'umwe atabasha kuvugisha mu kigo. Ukuntu bigiye kugenda rero. Morisi we bizaba ngombwa ko uramupeta azamusinyara ari wenyine. Amubwira ati bebe nkuvugishe. Kandi ntazabyanga kuva ari mushyashya. Mubera namara kumugeraho Morisi amubwira ati hari abantu bambwiye ati bari gushaka ko muganira. Ubwo twebwe tuzaba turi ahantu nyine hari pose hatagaragara. Umuberaze azi ko agiye kuvugana nyine n'abantu bashyashya mu kigo nyine tu atarasanzwe azi. Ubwo azasanga twiteguye umupango wacu tube tuwugeze. Ibintu byumvikana kabisa. Ahubwo se tubipange ryari kugira ngo ibintu byacu bigende neza. Igihe se twabipangira. Mani mumuzane vuba vuba. Queen harya uri gupanga ko gusohokana na Roy ryari? Mani kwa dufitanye gahunda y'ejo muri weekend bro. Ejo muri weekend. Twabikora nimugoroba. Niho byatubera. After tide mani. Nimugoroba kuza kumushonesha murabure. Mani tukivarefe kankurabure tukivarefe urumva wowe uramuhamagara tutarajya kuri adahita ajya kuryama kuri doro. Rero urabizi abana b'abaruri bakiza bahita bajya kuryama. Rero nadusangana kuri class yacu. Wagwani dute dukomeza umupangu twifitiye kabisa. Ntudutenguhe muri ntudutenguhe. Sibona no kubona umuntu mukuru ugeraho se waruye. Ndakwizeye tubikora fresh karuzu nganga. Queen ndakwizeye kabisa. Wanamo bebe. Turabikora fo. Sawa sawa. Turi busubire. Ndasi komera katuvugana ko nta gisubizo cyambye aho. Sinubeshye njye nakomeje kwigirira ubwoba bw'abariya bahungu. Numvaga umutima wanjye utari kunyemeza ko nyine nabyemera. Ubundi batinya mwibi. Sha barambangamiye, barankubise, barancimuse. Ubwo ibintu byose nakubwiye kuko ntabwo byibuka. Cyangane nyine ariko nyine ngiri. Ubwo nyine hanze ko turi inshuti ngo tubakora ko nyine sinakorera. None se ubundi no kubera iki ukomeza gutsimbarara ngo ushaka ko tuba inshuti? Ubundi nyine ntabwo ndi kwibaza impamvu ikintu kigutera kumva ko nyine njye nawe tugomba kumenyana. Kwa ko ufashwe nabi. Kandi ngiye kubona umuntu afashwe nabi birangaye. Ese ubundi uri gushaka tuba inshuti mu buhe buryo? Inshuti bisanzwe, inshuti by'abasheri, inshuti mu buryo bisanzwe. Ikibazo ngiye nuko nyine sinzi impamvu utabi uri gushaka kunyumva. Gusa ngiye mba ndi kubona byazankira mu bibazo kandi nawe bitagusize. So ngiye rero igisubizo nabona ni uko byibuze wowe wakwigumira mu bintu byawe ugafata inzira zawe nanjye ukandekera kuba wenda nyine njabiriye gutya byanjye. None se nanjye katari njye wigize gutya kuba naravugiye mu muryango ukennye no kuzangaha kompasi yinyishyurira amafaranga mu rugo nta bushobozi bafite bwo kunyishyurira minerivare. Igihe kompasi izaba itakinyishyurira minerivare n'iki kigo nazakivamo. Ubwo se koko ninkomeza kubishyira mu bibazo nkazagenda nkabigusigamo ko nta cyizere mfite cyo kwiganga mu gihe kirambye. Kandi n'uburyo mfashwe nabi njye mba numva hano nazaza nkanigendera kugira ngo bajye kunyicira mu ishuri. Oya nugire ikibazo nta kibazo cyane ukumva nzagufasha uko nshoboye kose uko nshoboye kose kandi ntugire ikibazo. Ubu se banyubamye kuri kwishyira mu bibazo gutya ubwo ngubwo ngiye bazankorera. Kandi ndigufasha ntacyo bantwara ndigufasha. Ahubwo wowe ikintu wamfasha reka nyikubwire. Ikintu wamfasha ntabwo ari uko twaba inshuti, ahubwo ikintu wamfasha ni uko wagenda bari abasore ukabambwirira nabonye bashobora no kukumva kuko nabonye bagukunzemo ukabambwirira bakagenza gake. Nicyo kintu cyonyine numva wamfasha. Nicyo ushaka? Ibyo ibintu byo kuba inshuti byo nakurahiye ntabwo ndi kubona byakunda. Ubwo nyijeje ko uzagenda uzabingiramo. Sinzi ko uzabishobora ariko kuko bari abahungu rwose wapi. Ntabwo mba nyumvamo nyine ko bahinduka. Nzabikora. Nta kibazo ubwo ngubwo urakoze cyane nyine kuko ubufasha bwanyu ubwo uzambwira igisubizo nyuma. Sawa twese. Tujya gukina agakino. Ningutsinda ndakubwira ikintu uri bukore, sibyo? Kandi ikintu nkubwira gukora uragikora. Nta kibazo. Agakino nyine ka gutya, si ukazi? 1 2 3. Ndagutsinze. Ugiye kundirimba. Ntabwo nkwibye nose singutsinze nyine. Wenda umuntu akabanza agakina rimwe akamenyera akatongera. Wamenyereye ahubwo ugira vuba vuba ndirimbira. Kuririmbira ko bituruka kure. Ngaho rero ndirimbira nyine. Ntaribi. Ngiye kwanza kuririmbira akaririmbo sibyo? Keza? Karirimba. Uri kumva ukiteguye gute se? Sha ndi kumva nkiteguye neza. Ahubwo hateze ukaririmba. Ntaribi noneho ko ngatangira. Aka numa karitse ku. Uranyibye pe iyo ndirimbo ntayo nshaka. Nshaka indi ndirimbira. Mushakira kandi? Ku rukundo? Usikone nduze kubishobora. Urabishobora da, ahubwo se kubera iki utabishobora? Ngo niyo naba mpumirije umutima urakubona, sinatekerezaga ko byambaho, gukunda bigeze aha. Kuri njye byari nk'inzozi gukundana n'umuntu nkawe. Wow. Icyanyu ni uguhoberana gusa. Ikintu bikubangamiyeho se? Agiye kuri burose ko bari kugushaka. Ninde uri kunshakayo? Abayobozi baragushaka mwana. Okay, ntari. Ntagenda. Bibi ndaje ntabwo. Joye, bimeze bite? Bimeze neza. Wowe cyawe ni ukwihoberanira na Richard gusa. Nase ibyo bikubangamiyeho iki? Ese mani nicyo cyakuzanye? Nase wowe ushinzwe kumenya ibyanzanye? Ntabwo mbishinzwe. Ariko nyine mani hari ikintu tuba tuzi cyatuzanye. Wowe rero sinzi impamvu wirirwa uhoberana. Okay, wowe ntari bicungana n'icyakuzanye nanjye ndacungana n'icyanzanye. Ariko njye ndabizi to wari wambona nirirwa mpoberana se? None se niba utiri guhoberana njye nkirirwa muhoberana bikubangamiyeho iki nyine? Ese ubu ngubu umubyeyi wawe aramutse aje hano agasanga uri muri ibi bintu, urakeka ari byo bintu byamushimisha? Ahubwo se wowe kuki ungira inama mama atigeze angira? Joye, wanze kunyumva sibyo? Se wanze kunyumva? Nakubwiye nkoroheje bishoboka. So nimba ari ibi ngibi rero ubwo tugiye guhangana njye nawe. Njyewe mpangana nawe iki? Ahubwo reka ngire akantu nkubwira bikiri aho. Njyewe ndakwiyamye kunyinjira mu buzima, sibyo? Ugirana n'ibyawe nanjye ndebane n'ibyanjye, sibyo? Banza umbwire ko ubinyemereye. Ntabwo mbyemeye. Kubera iki utabyemeye? Reka nkubwire, sibyo? Haba mu bibi haba mu byiza ntabwo nzigera nkuva imbere. Joye, wari uzi n'ikindi? Haba mu byiza haba mu bibi wakora iki wagomeje ugakundana na Richard ntabwo nzigera nkuva imbere. Ntabwo uzamva imbere se witwaje iki? Uri ikayi yanjye, uri foke, uri isahani, uri iki cyanjye se? Ase kunyigiraho gutyo uzi ko ndi duwayo hano? Kuba uri duwayo nta kintu bindebaho. Njyewe ntabwo nari nimvamo kuri umuyobozi wanjye. Azabimenya rimwe nakwirukanishije wowe. Uzanyirukanishe nose mu rugo harava. Akira dupinge. Ntajyo gupingana nawe mfite. Joye, reka nkubwire sibyo? Ndabizi neza ko nzakora buri kimwe cyose gishoboka ariko uzanyumva. Icyo gihe rero nanjye nicyo ndategereje ko ntabwo kizigera kigera. Hasi ubundi Richard niwe ugushuka mani. Richard se aranshuka ahubwo wowe uri kumbaza iki? Sha uzabyumva. Reka nigendere sibyo, nakugira inama wanga kunyumva none ubu tugiye gukoresha itegeko. Sawa. Guma n'ibyawe ntari birekane. Sha wamu. Ese nkuriye waba mbaza iki? Mutuze mani nyine mbabwire sibyo? Okay, nkuko mubizi n'abanyeshuri wenda bashyashya babimenyereho muri weekend dusanzwe tugira iki? Sibyo? Tugiye gukora travaux kandi buri wese nyine n'itegeko ngo akore ahantu abagenewe. Travaux rero z'uno munsi ukuntu ziteye, Vani uriya mushyashya waje arajya gukoropa hariya kuri biro. Siko bimeze? Genge ya Roy nyine nkuko mubizi n'ubundi irajya gukora ku matuwarete tu. Genge ya ba Queen Duhe, ntabwo wibeshye? Ntabwo nibeshye. Barakora kuri tuwarete man. Ntabwo mbazeyutse niko ziteye. Mubikore cyangwa ubyihorere. Mbo ukundi kuntu bimeze genge ya ba Queen irakubura kuri ASM. So rero ikintu nababwira ni uko turava murazikurikiza nk'uko nzibahaye kandi buri wese akora ntihagire umuntu ugukoresha aho atarahawe, sibyo? Turavuna utayicagura ntayo no gukubura numva ngiye Turavuna nayo dukora. Wewe Vani urajya gukoropa kuri biro, sibyo? Vani turarenze burya. Mugende mukore turavuma. Vani byose ugomba kubikora. Ahubwo Vani bose arahakora bose. Yendi gukora ariko duwa. Mani dukore turangize kare. Mani se bari muramizeye yanjye. Wana warabizi byose. Njye ntabwo nzi ko ari igicucu kuri. Yabaye imbwa mwana. Burya ahubwo natumenyereye. Umva se reka tubwire cya gipeti bari cyo kikora. Ni itegeko n'ubundi. Kana kiriya gipeti gishyashya mani cyaba ari cyo gikorera. Duwaye twumvikana gane bino bintu atangiye kudukora mani. Duwaye nari nzi ko ari umuntu w'umugabo ariko ntangiye kubona ko ari imbwa mani. Akoreka ntacyo babwira Van Boy azikore buriya Duwaye turi buganire. Ko yatinze ntabwo arakibona abana. Duwaye kuki asigaye aduteza abana. Turamuganiriza nijoro buriya nawe aradusobanurira neza. No mu kigo cyose siziyeme yose yareke. Njye numvise n'izinisho buriya niba mutanabizi. Gukora tuwarebe kiriya gipeti cyo kuba kizikora. Seka afite umunwa mubanguke mwana ntabwo dufite umwanya wo gutindana. Ku murongo hano hagati tugukore inama. Se muri kujyana hagati kubera iki njye nakoze iki? Ntabwo uri kugira ngo tukubwira se wowe ugomba gukora kandi nta se ndakora travail gute kandi njye bamuriya. Wowe urayikora. Iyanjye kandi urakora ziriya toilette byose ubikorana. Wowe wikorana ziriya ngwe ukore na. Njye ntabwo ndi buzikora. Kwibonamo ibikima. Njye ntabwo nakora travail zose. Se amapeti ufite yakuye peti. Komisanije. Njye bampaye travail yanjye. Icyo yakuye peti yanjye. Uretse ko uzikora. Njye bampaye travail yanjye ariko amapeti yakuye peti yanjye. Urayikora ntayikora. Urayikora ntayikora. Njye bampaye travail. Ukumva peti yangu ugomba kurangwa vuba. Urayikora ntayikora. Kandi njye bampaye urayikora ntayikora. Ubundi njye nshaka ijambo rimwe rikuvuga. Njye bampaye urayikora gute kandi bampaye umwana bitekeye. Bose ushaka kuzajya kuyikora ahubwo. Ngenda kora travail ebyiri gute. Ziriya tuwarete ugomba kuzikora witwaje. Twakuye turarura nayo. Kuba turi no kuvuga nawe uri kuvuga ni ibintu nyine njye ntabwo ndi ubundi.